Ngewe ubagezaho ubuhamya nitwa Liliane Murangwayire, nkomoka mu Karere ka Bugesera, Umurenge wa Ntarama, Akagari ka Kanzenze, Umudugudu wa Karumuna. Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yabaye mfite imyaka 12. Mvuka mu muryango w'abana 10, hamwe na papa na mama twari tugize umuryango w'abantu 12. Jenoside yakorewe Abatutsi yadusize turi batatu, nkaba narasigaye ari njye mukuru. Munyemerere ubuhamya bwanjye buhere mbere y'1994, ngize imyaka 4, hari mu 1986. Iwacu banyohereje kurererwa kwa nyogokuru mu cyahoze ari Komine Shyorongi, Segiteri Nzove, ubu ni mu Karere ka Nyarugenge, Umurenge wa Kanyinya. Ndibuka ko nubwo nari umwana ariko byose ndabyibuka. Ndibuka ko umunsi wa mbere ngezeyo twaraye twihishe mu bihuru baduhiga ngo batwice. Ntabwo byabaye uwo munsi gusa, kuko iminsi yakurikiyeho inshuro twararaga mu rugo ntabwo zarenzaga ebyiri mu cyumweru. Kenshi twabaga twihishe, twahigwaga n'abaturanyi bacu. Naje kubaza nyogokuru impamvu baduhiga ngo batwice, ambwira ko ari uko turi Abatutsi. Nta tegeko ryabagaho ryabahanaga, nta n'uwo kuregera twari dufite. Kandi naje kumenya ko icyatizaga umurindi abo baturanyi bacu b'aho ngaho, hari hatuye umunyamabanga mukuru wa Muvoma witwaga Habimana Bonaventure. Byarakomeje. Ndibuka nanone mu 1992, nari ndi muri primaire, umwana twiganaga witwaga Nyirahabimana yaranyitegereje arambwira ngo: "Ubwo nturi Umututsi?" Ndamubwira nti: "Hoya, ntabwo ndiwe." Nari naramenye ko kuba Umututsi ari icyaha. Arambwira ngo: "Nta Muhutu ugira amazuru ameze gutyo." Kuva icyo gihe hari imvugo zari ziriho icyo gihe zavuga ko Umuhutu nyawe agomba kuba afite byibure amazuru ajyamo intoki ebyiri. Natangiye kugenda nakweduye amazuru, byaba ngombwa nkajya mpimamo intoki zanjye kugira ngo batabona ko ndi Umututsi. Ndibuka kandi nanone muri 92 nari naratashye iwacu mu biruhuko mu Bugesera. Igihe cyo gusubira ku ishuri kigeze, hari haramaze kujyaho itegeko rivuga ko nta muntu wemerewe gutega imodoka adafite urwandiko rw'inzira cyangwa se laissez-passer uyu munsi dukoresha tujya mu bihugu by'amahanga. Icyo gihe yakoreshwaga umuntu ava mu karere ajya mu kandi. Hageze rero ko papa nsubiza ku ishuri, ntabwo twari kubasha gutega imodoka tudafite urwandiko rw'inzira. Yaranyitwaje ajya kuri komine kunsabira urwandiko rw'inzira. Tugezeyo, aho kugira ngo baruduhe, babwiye abapolisi ngo: "Nimugifate mu gifunge." Baramusohokanye, nanjye musohoka impande, ngenda mufashe ipantaro. Tugeze ku muryango wa kasho, baravuga ngo: "Ntabwo tugifungana n'iki cyana cyacyo, nimukirekure gitahe." Twari twarabaye ibintu, ntabwo twari abantu. Twatashye nta kintu baduhaye. Icyo gihe navuye mu Bugesera n'amaguru, njya i Shyorongi n'amaguru. Byarakomeje. Nanone ikindi nibuka, mu 1992, ndibuka ko hari igihe papa baje kumutwara abasirikare, bamujyana aho babaga, baramukubita bamugira intere. Ibyo byose byari gukomeza kudutoteza. Mu 1993 nari nkiri kwa nyogokuru. Bya bitero byazaga. Noneho byaraje, hari mu kwezi kwa gatandatu, baradusenyera inzu, barayisenya uwo munsi, bayishyira hasi, amatungo barayarya, ibintu barasahura. Ubwo twari twihishe n'ubundi, ariko icyo gihe baratuvumbuye, baratwirukankana, ariko tugira amahirwe ntibadufata, bahita basubirayo bajya gukora ibyo mbanze kubabwira. Urugo rwa nyogokuru rwabaye itongo gutyo. Nahise nkomereza iwacu mu Bugesera, njya kubayo. Ntabwo byatinze, itariki 7 z'ukwezi kwa kane 1994 yarageze. Ndibuka ko twari twaraye dutaramye n'umuryango mugari, tunezerewe, nta kibazo. Ariko mu rukerera rwo ku itariki 7, mama afunguye radiyo yumva harimo musique classique yakurikirwaga n'itangazo rivuga ngo umukuru w'igihugu yitabye Imana kandi nta muntu wemerewe gusohoka mu rugo. Twese twahise dukanguka aho twari turi, ko twarabyumvise, ubwoba buradutaha, turatitira, nta amaguru ntiyafataga hasi, umubiri waratitiraga, buri wese aho yari ari, dutegereza ikiri bukurikire. Umunsi bwarije buracya, ku itariki ya 8 saa 5 z'amanywa nibwo igitero cyaje mu rugo, buri wese yirukanse ukwe. Ariko mukuru wanjye wari uhetse umwana we nakurikiraga n'umwana wonkaga, bo bahise babica, ndetse na murumuna wanjye wankurikiraga baramutemye, ariko ntabwo yapfuye. Ubwo ngewe nirukanse ngana ahantu hari ifamu y'umugabo witwaga Secyavu, yari umucuruzi, we ntabwo yahigwaga, twari tumenyereye ko yari inshuti y'iwacu. Njye rero nirutse nganayo, cyakora ngezemo nahuriyemo na papa na mama na bakuru banjye babiri n'umwana wari ucutse. Ako kanya tukihagera, abakozi bakorera uwo mugabo mu ifamu bahise bamubwira ko abasirikare bamenye ko hari abantu bahahungiye, ko bagiye kuza kuhabicira. Uwo mugabo yahise adushyira mu modoka, adukura mu Karumuna, atujyana i Nyamata. Mu Karumuna habaga interahamwe nyinshi cyane. Turagenda, tugeze hariya urenze La Palisse Nyamata, utaragera Nyamata mu mujyi, hari agashyamba hafi y'ibitaro bya ADEPR, arahagarara aratubwira ngo ntabwo azi uko imbere bimeze, ngo nitwihangane tuviremo aho turebe uko twagera ku kiliziya. Arakata asubirayo. Papa rero yaravuze ati: "N'ubundi imbere nyine ntabwo tuzi uko hameze, kadusubire inyuma." Twasubiye aho bita kuri arrêt, niho nyogokuru bari baramwimuriye, tujyayo. Ndibuka ko akimbona yambwiye ati: "Wowe ntaho uzajya, uzaba uwo kubara inkuru." Twaraye aho ngaho ngo turi kumwe nk'umuryango. Nk'uko nababwiye, twahagurutse tuhasanze nyogokuru na marume Musonera n'umwana wa marume n'undi musaza wahabaga, turaye aho. Bukeye mu gitondo, ubwo bibaye ku itariki 9, ku itariki 9 papa amenya ko abandi Batutsi b'aho ngaho bose bahungiye mu ishyamba ry'i Kayumba, ati: "Natwe reka dusange abandi." Turagenda, tugera i Kayumba, dusanga hari impunzi nyinshi cyane. Papa arahitegereza ati: "Aha ngaha ntabwo twahaguma." Byari bimaze kuba nka saa 4, saa 3:30 gutyo. Turakomeza tujya ku kandi gasozi biteganye hirya yaho kitwa Karambi, hari urusengero rwa ADEPR, naho tuhasanga impunzi nyinshi zaturutse mu bice byo ku Murama. Hanyuma ariko tukiva i Kayumba aho, igitero cyaraje cyica ba bantu bose tuhasize, hafi ya bose barabishe. Dutegereza ko twe tugerwaho, uwo munsi ntibatugeraho. Buracya ku itariki 10, mu gitondo nanone kare, tumva ibitero biraje. Ariko uwo munsi byiriwe bihiga abantu mu ishyamba ry'i Kayumba, bivumburamo abantu, babica, induru zivuga ku musozi n'amasasu. Uwo munsi nabwo ntibatugeraho ku rusengero rwa ADEPR Karambi. Burira buracya, ku itariki ya 11 noneho igitero cyaje kirombereje, kije aho twari turi kuri urwo rusengero. Papa acyumva induru n'amasasu ati: "Mureke tugende." Twe twahise twiruka, tumanuka agasozi gahari, tugana hafi y'igishanga cya Nyirarukobwa. Ariko tugeze mu nzira, mama aravuga ati: "Ndananiwe, mureke duhagarare natwe batwice, naho guhungira dufite." Icyo gihe twarahagaze, dutegereza ko tugerwaho, tukajya tubona inkomere zidusanga aho turi batemye, ariko ntabwo batugezeho. Buracya ku itariki ya 12, nanone byari byaramenyerewe, buri gitondo bazindukiraga ku murimo wo kuza kwica. Nanone twumva induru n'amasasu, turongera tuva aho twiruka, tumanuka noneho mu gishanga cya Nyirarukobwa. Twiriwe tubundabunda mu bihuru byaho, niko ku musozi hirya no hino bavuza induru, niko bavumbura abantu, niko abo barasa, abo batemye. Twirirwa tubunze, ariko uwo munsi nabwo ntibatugeraho. Burira, bigeze nka saa 12:30, papa atari ko numvise ko abandi bantu benshi bashoboye guhungira ku kiliziya cy'Intarama, mureke ariho tujya, kandi ngo abariyo bari kubasha kwirwanaho. Iryo joro twagiye Intarama ku kiliziya, bucya ari ku itariki 13. Ku itariki 13 nabwo ibitero bikomeza kuza aho Intarama, naho abantu bakirwanaho. Buracya none ku itariki 14 bikomeza gutyo. Ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa kane, ubwo turacyari mu kwezi kwa kane, nibwo noneho imperuka y'Abatutsi benshi bari ku kiliziya yageze. Itariki 15, isaha ya saa 5, igitero cyaraje gikomeye, cyinjira ku kiliziya, cyica abantu. Bishe abantu nabi. Batemye abantu. Nabonye impinja bazikubita ku nkuta, n'ubu haracyari ikimenyetso cy'amaraso yafasheho aho bakubitaga impinja. Nabonye abana batoya twanganaga, imyaka 11 n'2 n'3 kuzamura, bazanye n'ababyeyi babo kwica abantu, bakajya babaha akazi ko kuyora umuriro mu mashyiga aho impunzi zari zitekeye. Murumva ko saa 5 abantu bari batetse, bashaka kugira ngo barebe ko hari icyo baramiza abana. Bakajya ba bana batoya aribo bayora umuriro, bakawunyuza mu nkuta bamaze gutobora, bamena mu kiliziya, mu gihe inzugi zitaravaho, ngo babashe kwinjira bisanzure bice. Nabonye kandi aho abasirikare bari bahagarikiye abicanyi, barababwira ngo nta sasu bafite ryo gupfa ubusa, ngo nibakoreshe intwaro gakondo. Batwahutsemo rero, badutemesha imihoro, baduhingisha amasuka, badusogotesha amacumu n'ibyuma, batwicisha impiri zirimo imisumari zitwaga nta mpongano. Bakoresheje ibikoresho byose muzi bishobora kwica. Twishwe nabi. Nanjye nibwo nagezweho, bantema mu mutwe, bantema ku kiganza, bantema akaguru, bankubita impiri. Namaze umwanya ntumva, ntazi n'aho ndi, ariko nyuma nza gutangira kumva amajwi, ndazanzamuka. Isaha ya saa 9 nibwo bari bashoje, ariko nabwo bikanze abantu bacu bari bagiye gukumira ibindi bitero, baragenda. Bigeze ku mugoroba nka saa 11 baragarutse, binjira mu kiliziya, noneho banyangizamo urusenda kugira ngo n'uwaba arimo yitsamure bamuhorahoze. Njye naraye muri iyo mirambo uwo munsi. Bigeze mu rukerera nka saa 10 nza kubona papa yinyagambura. Ubwo abandi mbaheruka ubwo, uwo nabashije kubona yinyagambura ni papa. Naramubwiye ngo ntabwo nshaka gupfa. Namubwiye nti namfashe tuve aho ngaho tugende. Byari mu rukerera. Yaranyemereye muri urwo rukerera, turakururuka tujya hafi y'amashuri. Abari babashije guhonoka mu kiliziya bari bafite imbaraga, niho bari bateraniye n'abari bagiye mbere y'uko kiliziya bahagera. Ubwo byari ku itariki ya 16. Ibitero ntabwo byahagaze, nta gahenge baduhaga, baragarutse. Abantu bakomeza kwirwanaho, ariko bikaba iby'ubusa, bakica abantu. Itariki ya 17 baragaruka, ku itariki ya 18 baragaruka. Papa rero yageze aho we asa n'ucika intege, bimunanira kongera kugenda. Njyewe iyo bazaga narakururuka nkerekeza aho igitero kitari. Uko bamugeragaho baramubwira, bamuhondaga amabuye mu mutwe, bakamubwira ngo bazamwica ababaye. Ku itariki ya 19 noneho haje igitero simusiga. Bari bagiye guhuruza ikigo cya gisirikare cya Gako, bavuga ko aho ku mashuri harimo Inkotanyi bafite n'imbunda. Ku itariki 19 bazanye igitero, bazana amabisi yuzuye abasirikare n'Interahamwe. Abantu birwanaho bazi ko ari ibisanzwe, ariko baraneshwa. Icyo gihe bishe abantu benshi cyane. Papa nawe nibwo bamuhorahoje. Icyo gitero cyarakomeje, dukomeza twisunika duhunga, umuntu yabaga afite aho ahungira. Ndibuka ko aribwo nageze mu gifunzo, igifunzo cy'icyugaro, aho twita muri CND. Igifunzo nakigezemo njye sinongeye kukivamo. Icyo gifunzo mbabwira cyari cyuzuye amazi, hari mu kwezi kwa kane, imvura ari nyinshi, cyuzuye amazi. Umuntu yinjiragamo hakagira n'abahenengera, hari abamizwe n'isayo benshi. Kandi ubwo n'ubundi twasanze hari imirambo irimo, hari abari bariciyemo. Buri munsi rero Interahamwe zarazaga zikinjiramo, ntabwo zatinye. Ugasanga baratema ibifunzo, bagatemana n'abantu, bo batera ibisongo mu gifunzo, bateramo ibisongo mu mazi. Ubwo natwe niko turimo. Buri munsi bazaga saa 1 bakagera saa 11. Byari akazi, ntabwo baruhukaga saa 6. Saa 11 bamara gutaha, hakaza akajugujugu hejuru y'igifunzo, ikagenda hejuru hafi, ngira ngo barebaga abantu basigayemo kugira ngo ahari bamenye igitero kiza kugaruka umunsi ukurikira, wenda imbaraga kiraba gifite. Byarakomeje. Murumva ahantu twabaga abantu baraboreyemo, yaba imirambo ya kera, yaba ari imishyashya, natwe twari twaratemwe, twari twaraboze, inyo ziri mu bisebe, nta buzima. Twabayeho gutyo, ariko ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu ijuru riradukingukira, tubona abamarayika boherejwe n'Imana batugezeho. Izo ni Inkotanyi mvuga zo kabyara. Abenshi ntabwo twemeye ko ari byo, twari twarakiriye gupfa, haburaga umunsi gusa. Ariko batugezeho baratubwira bati: "Nimuhumure, nimuhumure, ntimugipfuye." Buri muntu bamugezeho. Njyewe ubwanjye umusirikare yangezeho yikura umwenda yari afunze mu nda, ntabwo nari nkibasha kugenda, arampeka anzamukana agasozi. Hari agasozi gahari tujya twibuka ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane, abazabishobora bazahagere barebe ukuntu hateye ubwoba. Anzamukana ku gasozi, arantwara ampetse, hangeza aho twitaga ku muhanda wa leta. N'uyu muhanda munini ujya i Nyamata wari igitaka, mu gasantire kitwa Kariyeri, aho bari bateguye imodoka zishobora gutwara abantu bakomeretse cyane. Nuko nanjye banshyira mu modoka, bantwara i Nyamata, aho bari bateguye ho gutangira kutuvurira ibikomere. Mwarakoze. Ntabwo natinze ngewe aho ngaho aho batuvuriraga. Inkotanyi. Zifatanyije n'umuzungukazi Maria Pia Fanfani, yari inshuti y'u Rwanda, banyohereje hamwe n'abandi bana kutuvurira mu Butaliyani. Twagiye mu Butaliyani baratuvura. Ndashimira igihugu cyacu ko bakomeje kudukurikirana kuva tugezeyo, ndetse tumaze gukira neza badufasha no kugaruka, nubwo hari abandi bahezeyo. Twaragarutse, tugera mu gihugu dusanga baba baraduteguriye buri kimwe cyose. Njye nibwo namenye ko hari barumuna banjye babiri bahari barokotse. Ntangira ubuzima rero nabo, ubuzima butari bworoshye, ariko nanone bworoshye kubera ko ubuyobozi bwari bwarateguye buri kimwe mu kubaka igihugu bushya no kubaka Abanyarwanda. Ntabwo imfubyi zibagiranye, bazigize iza mbere, zihabwa amashuri, ziriga. Nanjye rero nishyuriwe amashuri yisumbuye ndetse na kaminuza n'ikigega FARG cyafashaga abatishoboye. Ubu ndishimira ko ndi umwe mu babasha gutanga umusanzu mu iterambere ry'igihugu cyanjye. Ntago narekeye, nakomeje gutekereza ku mateka mabi nanyuzemo, nza kwiyemeza kwandika igitabo gikubiyemo ubuhamya bwanjye burambuye, ariko kinarimo urugendo rwo kwiyubaka, icyizere no kwihangana byangejeje aho ngeze ubu ngubu. Byose mbikesha imiyoborere y'igihugu cyacu. Narashatse, mfite umugabo n'abana bane, turi umuryango mwiza kandi unyuzwe. Ndashimira ubuyobozi bwacu ko uyu munsi dufite umutekano uhamye, nta muntu ukirara mu bihuru kandi afite urugo rwe. Ndashimira kandi ubuyobozi ko buri gihe mutuba hafi, cyane cyane no mu bihe nk'ibi twibuka abacu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi. Biradukomeza nk'abacitse ku icumu, nk'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Mwaduhaye ijambo mu ruhando rw'amahanga, tuzakomeza kubumbatira ubumwe bw'Abanyarwanda, twirinda icyakongera kuducamo ibice kugira ngo tutazongera gusubira mu mateka twanyuzemo. Tuzatoza abana bacu gukomeza kubumbatira ubwo bumwe nk'uko mubidutoza. Ndasoza mbashimira kandi nshimira Imana yo yabidushoboje, ndayibaragije, dukomeze twibuke twiyubaka.